bashize hamwe ake agumbo tozo rukundo shuti abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico museke weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Duherukana zana inka nabahiza umujinyari wose. Umugambi wo gutanya bikundaniye wafasha ubusa. Yanduruse yarivugiye kwa Shema. Reka ntangire mwiyumvire. Ariko fite nayo mareza mukwiye kugura. Usigaye mwarangize iposita. Cyangwa ni ushaka kutujomba kanu kabubicisha kure Didi. Sundi muri mwe warudo murabinda ninde we? Va kubigambo Didi. Ha. Mwese twa tuvuye ibintu ko bi. Rekya barara najyange se cyangwa isubize nazanye ziri kubusa. Ubundi se abantu bakundanye bikuryeye. Naba nawe ratubyemera Mari. Usibye ko niba rudomo yararakubwiye ngo niwazashyira mu mago arakubeshya. Ngaramubeshya. Nubize fie. Kandi wabona ujisha Mari zuzi neza ku izina ryawe rihora mu kanwa ka rudomo. Mari, uzi ko fieta gukorana? Ndakwisabye. Fiete nakujisha rata niwe nshuti yawe rudomo Didi. Yego rata. Ariko Mariza nawe. None se ubundi Didi karame ibibazo byari byakujyanye wanyu byarakemutse wa mugari byarakemutse nta kibazo cy'amafaranga nyifite hari bacu baramaye hari inshuti zirama mbere kipinda se Didi uranayagendana ngana gutyo se none hagira uyanwara muri dollar twa sina abanyatayimo subwo hagiye wanyu ntiwasura mucuti wawe Fabianira Fabianes Didi vugisha ukuri sha nta mwanya nayiboneye rwose ye kwa muye mukese kandi yarakeneye kumureba yicaye mu ntebe y'uyobozi kunari ndi muri rwinshi cyakesha amafaranga yataye se numva naye kubona uwo mwanya Ardomo ariko yaragusengereye kuko amushyiriye ubutumwa butarura bwa fiete ngo Ardomo arasengera mbega rakoste we ngo rakoste ubwo se ushatse kuvuga iki ko ari ingono hararekura se fiese ukwibasa inshuti yawe ariko nyumve neza uramubeshya ariko ubusanzwe aragura Didi aha icyo nzi nuko icyo yamara ari gutamva iruhande no kumvumba gusuye nabaga nigana n'umuyobozi. Umuyobozi nda Didi, Fabian. Ni we wenyine witwa umuyobozi se? Reka nivugiraga umuyobozi w'ikigo cy'amashuri abanza wiri iwacu. Yese. Ariko muzi ko mwandangaje nkibagirwaho najyaga kandi nkeneye kujya gukina nka ruhu ku mutwe. Usibye ko no kuganira biruhura ariko. Reka sha. Bikaba byasimbura siporo se? Nimba utayikora muzumiro. Kara Didi nagiye gukina nzi ikiganiro twarimo ariko yanyuzemo we ngo ntiyabonanye na Fabiani mu kanya bari indimi buriya sijyamye w'iko ibyo Rudomo aravuga mu ibaruwa ari byo ahubwo usurira rwubaza mbega Didi shefu musobanurira impamvu batenze kugera ku kazi ubona kumva se batamuri aha ko ntareba umutima wese muhora akeye ariko numvise bisa nkaho nta kibazo da niba atagucunagusha ubwo yabyumvise haryo utibareye babateye aha ndabona mukiye murankete umusozi wose na n'ubu nta wuhumeka gerageza amahirwe bambaza mu ba mbere mbasha guhita nza ariko ntabera narangiza ubwo bamuhora akeye birumvikana disi abandi bo mu rugo se nabo nta kibazo abakenya babasize amahoro arisha mare n'umwana bose nta kibazo na Samson twari kumwe nawe nta kibazo Imana ishimwe ariko twagizwe n'abaturanye badutabaye bwango bagapfuye umugambi wabo bagize banabe ubona sinzi uko byari kumera pe yewe we kandi arukuntu rwose twe twamumvise mbere nuko tutabyitayeho ati mwari mwabumvise ntamenya n'ishyano muhora ake twabaye tukiganira na Shema na Samson twicaye muri salon tuba twumvise ibintu bigendagenda inyuma y'inzu hanyuma yewe ni nanjye wabyumvise mbere rwose Samson ati nimbwa no mu ijoro ryakeye zaraye zihasiragira tekereza ko ubwo naho babumvaga ubwo batwumvaga nyine birumvikana ubwo nyuma sinzi ukuntu Shema yagize atya abagiye mu bwiherero yego njye na Samson dusigara tuganira akinjira mu bwiherero baba baramukingiranye n'ingufuri ngo n'ingufuri cyane bari bamwiteguyeho kanyagwawe gusa ubwo baratatse Samson nanjye duhaguruka duhuruye ntumbwire ko mwabaguyemo hagati ahubwo zo twakoze ku rugi tugasanga natwe badukingiranye ayiwe ubwo ntibashaka kubatwikira mu nzu batamure nabyo wenda birashoboka muhora ke utsibye ko imigambi y'abantu atari yo y'imana amen amen ntacyo babibye ariko ntacyo erega ubanza bashakaga imitwe yacu gusa sha uzi ko mwahangayitse ni ukwihangana ko twarusimbutse se nta kibazo wese batamure ikibazo kirahari
ariko uzu muntu gusakiza nkuko nibura ntumenye ngo ninde ngo kwakurikiranwe koko ahubwo se ubwo zuko abaturage bamaze gukata ingufuri zari zakoreshejwe mu kudukingirana tugasanga mbere yo kugenda basize impapuro zidasinye ziterabwoba rahira savugaga ngo iki aha ngo niba tutagabanyije akarende dusigaranye ko kwivanga mu bitatureba ngo dushaka kugomesha abaturage ba mugereko tubakangurira kwanga kwimuka ngo turerewe ntituraye ubwo ariko babandikiye nta bukeka batamure gukeka se ko ariko kubeshya amahoro akeye reka dutegereze turebe niba nkete zatangiye hari abo zizagaragaza by'ukuri shanduma mbahangayikiye bikomeye kugeza ubwo bandike impapuro nk'izo geza impapuro cyangwa ibindi bikangisha ibyo aribyo byose ntacyo bimbwiye amahoro akeye urabeshya ikibazo nuko naba hari icyo nishinja guharanira amahoro se ko nta kosa mbibonamo Mbe mukanduti, mukanduti, kwa ndenze tukajenda nama? Goku, ese ni wawenye nanda? Hiku wanzu gurutzi. Yee, nisanu wa gurutzi. Wapona sawo kakasibu wali kumurongo ya ndichishara. Harumujira nezu mfuri nya maguruni madoka njeza hirja hamungikorosi. Hei. Akasirjiri ya. Yewe, esu ujira nguna anakufu nya maguruko. Yewe, arahamore ye. Yewe, uraho neze nyiranda. Uraho mukanduti. Yego. Ewe warakuyambye rwose. Hanyuma so muganje wa usanza meze neza. Yewe, mbonye araho. Afite na murarida. Iminsi y'igihani maze kwicumaho gato. Nuko de. Nawe mbara ubuke yarakomeye ariko. Narakomeye. Ahubwo se hari ukuntu rutaganira yabatakubwiye amakuru ye ko numva ko basigaye bahora nawe amarana irungu bakina n'igisoro yewe yari yambwiye ariko urumva ko nari nkeneye ko nawe unyibwirira ariko disi buriya kuba bari abaganje barabashije gutera intambwe bakaganira nako bisa mukandute hari utabishima se ahubwo rwose yewe baratera intambwe baganisha heza rwose biriya giye binana icyizere ngo nibarangize igihano cyabo Bazabana neza nabo bazasanga hanze. Ariko gushaka no gushobora bivuze ukuri koko. Ibyo se bivuze bikwiye kukimukanduti. Nawe se. Hari uwashoboraga gutekereza ko rutaganira na mbaro ubukeye batera intambwe bakabasha kuganira koko. Hari ikidashoboka se ahubwo iyo umuntu yicaye agatekereza akareba igifite inyungu ziramba. Kuki se abantu bahora bareze umwe abona undi nk'ikibazo kandi yamubera igisubizo. Wa mugani ariko kujya ku ntambwe bari abaganje bagezeho byavuye kuri rutaganira ndamugushimiye mukandutse kuri pe njye buriya ntekereje aho yavuye naho ageze numva ntishema rwose nanjye kuba yaramvaniye kwizima mbara ubukeye byaranshimishije cyane ariko ujye unibuka ko nawe wabigizemo uruhare nyiranda ndabiyobese si nkaho wari mye rutaganira agatabira Ibyo byo nako ntageze. Yewe ntako tagize pe. Ariko nanone rero utaganira ni wabashije kumvisha mbaro ubukeye ko ari ngombwa ko abantu bigize kugira namakimirane baganira. Nuko mu ntango byabanje kubagora kubigeraho. Kuba byarabanje kubagora se ni ikibazo. Ikibazo nuko byari kubananira. Nange ntiyorata mukanduti. Byarabagoye ariko uwo mwitozo wabagiriye akamaro. Yo, ceceka wa. Byatumye se imitima yabo yegerana akaganira no ku mateka yabo. Si uko. Tekereza rero ko baje gusanga amateka bayasangiye. Nubwo buri wese yabona gukwe. Kuba buri wese yarabona gukwe se ntibiva ku byo yaciyemo kandi bikaba ari ubuhamya bw'umwihariko bwa buri wese hari ahandi biva. Ariko harakabaho gusabana nk'akuriya mukanduke. Yewe, jya nasanze ikinyago gisuzuma umugisha koko. Ibyo uvuze ni ukuri mukanduti. Ahari abagabo bacu badahurira hari ibibanza batari gutera intambwe nk'iyo bateye. Ndabona uki ariko hirwa. Hari icyo wamenye dosiye yawe yabahindutse hose? Nishinyagurira direct. Ahandi sinakura amakuru ni hehe. Kuba nkumeye bwo nuko maze kumenyera ubuzima nta kindi. No kwihangana ariko bizarangira hirwa. Nanjye ariko ndabyizeye rwose ariko hagati aho sinabura kubashima ukuntu mumba hafi direct kandi mukabasha kureka abanyeshuri babishaka bakaza kunsura hari ikindi se umuntu yamarira uri mu bibazo nk'ibi yari umukozi mwiza hirwa ahubwo niba byashobokaga ngo nkuri kirenze murakoze cyane amakuru kise mu kigo direct amakuru mu kigo se ko ahora aramwe ko arajyanye n'amasomo n'uburere biraho ayo yo n'udahari yayamenye Ayo nabazaga nayanjye na dosiye yanjye. Mwa bari hanze buryo biraborohera gukurikira.
Bo, amashyahari nayo wa munyeshuri ka muri sa. Ntiwumva se bimeze bite? Meruka mu mutumwa akanga kuza ku kigo. Harya sinaye nakubwiye ko nyuma twaje gushakisha tukamenya aho batuye. Warabimbwiye. Ubwo nyuma twaje kujyayo ati iki? Yakunze kugira uwo bavugana se. Yaraduhunze. Nibyo. Kandi tugombe kuba twarinjiye muri sara gasohokera mu marembo akanyerera. Kuko baratubwiraga ngo mukanya yaraho. Nuko bagumya kuturerega ngo araje kugeza tubonye ko atakibonetse turi kubura turataha. Ariko se kuki adashaka ko hari amakuru amuvaho koko? Hirwa, ibyo uramukobwa mu by'ukuri ni urujisho. Nawe se umuntu uvuga ko yagiriwe nabi yarangiza agahunga abantu sinzi. Si ibyo se. Icyakora umwe mu bashinzwe gukurikirana ikibazo twari kumwe hari umwanzuro yambwiye bagiye gufata numva uboneye. Umwanzuro umeze ute direct? Ngo Kamurisa agomba aboneke kandi akorerwe ibizamini byo kwa muganga. Kuki bina kiza? Bazahabikore rwose nanjye ndabishyigikiye. Erega Kamurisa ni umunyunguzi. Ngo ni umunyunguzi? Eh. Gute se direct? None se niba yarafashwe ku ngufu nk'uko byavuzwe, si byiza ko ibizamini byo kwa muganga bigaragaza ko nta zindi ndwara yaba yaranduye? Ah, ibyo ndumva ari byo wa muganga. Ariko sundi. Utekereje iki tavuze hirwa? Icyunzi nuko niba Kamurisa yaranafashwe ku ngufu byakozwe n'undi singe. N'Imana irabizi rwose. Ubwo se koko nicyo warugiye kuvuga mukanya hirwa? Erega mbwira, ntunyishishe nta kibazo. Nari ntekereje nti n'ubundi niba uriya mukobwa ari gatumwa niba namukorera ibizami hari ifoto y'uwamuhe mu kibazo abibonamo. Ubwo ariko sinumva uganisha. Nese urumva ashatse atabigereka kuwo yiboneye direct? Manyo usigaza ni chupa chomeze gikumwe mu ndiba mu mahoteli se ariko ye tata mutyo herwa de eta gatsanya ukatukare buko handi bakora mu rwego rwo kunonora soda TV ariko ye ni kamwe ni kwa jutambuka ko nabyo byize vuba manyo warebye kwa yewe nunonje kanamwe se wabayifasha gatebe ukatuganiza gato ko mbona nta bakira benshi ufite hano manyo Intambuko njye ntambwe meze gute. Ese ndavuga ngo ikimanyo. Wanyonganiye savo. Wenda wapa mbonera amagambo yo kubivugamo. Yewe njye sugira ngo nawe naboneye yo kubivuga koko. Manyo, uzi ko usigaye utambuka umuriro ugatengera bidasanzwe. Nibyo se. Ndada kwiherera nkorete ndoderwamo nanjye niheza amaso. Manyo bura rwose. Cyangwa se iyo ntambuka iraterwa n'amakuru mashya yo mu cyumba manyo. Adeka namwe. Yaba ari amakuru mashya yo mu cyumba. Icyumba sa ni radio cyangwa ni televiziyo. Ubwo rero ugiye kwigaruza ihene ngo tatubwire uko bimeze. Soko. Ese ikirenge cyabonye nomero yacyo manyo. Eko ye. Byabaye mawe. Sinakubwiye. Adeko se badi. Kutubwo mwatinde kuruta kutureba koko. Kama da abana babi n'ukuntu mwari mwade kumfata kwa Kidamayidova. Ndumva urukundo waratangiye kugutera kuvuga mu ndimi manyo. Yewe ko tutarahise tuza kubasura no kubanga se manyo. Reka da. Kwari kuba hari ugari rwose na Mayirovi wawe. Wa mugani ngo mubanze mushire n'urukumbuzo. Ega ari n'ukuntu wari ufite ibirane byagomba kugaruza. Ariko ndi. Tubwo mwanya mukanambwira n'akamaro tete kakabageza ariko mukade gakunte de de. Nuko gusereza se ko abantu bari baganira abanyo. Ese ni wari usigaye ujye gusiriva ibyo ushyira abakiriya bikagucika amanyo. Yego ra. Amanyo hari iyo umuntu amira ibyo afashe bavuga ko afite igihe kibazo. Aho tubwiye. Tubwire rwose. Ndi tubide muri kuntu ari ni mukomeza. Reka tuganire. Ariko nkubudiye. Yemwe se kandi ngo. Ye yibite. Nakomangaga. No no no. Murakomangisha umunwa ra. Suko. Neza goma ko hano mpagaze nta rugero hari ngo nkomage. Vagante. Uresheje kwiyeraje. No no no. Ariko kari buse manyo. Ntabwo ari kadi bujyaye. Ntabwo ari kadi. Yamaye no. Mani se kandi nayo wa. Havuye kandi yumva. Si mutaka. Yahi. Kuba no venga. Kwiki? Kidafa bas. Mumve rero mwabagabo mu. Barumva se bumve. Yareka bumve rwose baradukiza. Reka tumwumve manyo. Majyoga ngo twapfuye ku munsi twakiraga kimbanga. Hano nyine cyagiye. Nigire kwidirisha gutora umusubira. Bagiye gutora umusubira. Njyama nawe rwose.
wakagira imana ariko ariko rose ndabibashije kuko abantu batazo muco bambangamiye nyine nawo murabye ni nayo mahane yose aturuka wandi watumiwe nande se gihaye dimira dimira we komeza kuntesa umutwe gihaye ariko shamba nyo ko warigira nkundaga ninde waduteranije ndakwiyamye ndakwiyamye rwose warese katuganiza amanyoho umva mwabagabo uyu mugabo ni umunyamafuti biki eza bondi ntiwade kubwira amateka kibanga ugamize kunsenyera nakugize neza ndakubeshyera niba ari byo kuko wabarakushe kubwibyo rero gihaye ubona udutitino ubona udutitino se wareze nkisobanura wareze nkisobanura ndakubwiye ngo ubona udutitino niba ari udutitino ushaka reka mpanemo inkweto ariko mwihangana amasogisi arashaje ibi ni ibikina se kuki wanyicaye kure kandi aribanga naje nje kukubwira Fidusi ukeneye kumbwira unyungore ya semuda kwino hano ariko urakoze cyane ko ugize umutima se ntabwo ari ibyo ubikoze ni umutima usubiye mu gitereko si uko wari wavanwemo n'iki se wari wavanywemo n'uko hari undi kure ku uyu munsi noneho se ko wakomeje kunyitegereza bite urabizi se se nkwise kabisa babe hari ikibazo se ndiwe se nta kibazo mbibonamo rwose umva nawe ko umutima usubiye mu gitereko uzi iyo nza kuba imana papa izaba kuko wiyuza kuba imana waragize ute nari kureba umuntu nka mu mutima umuntu abasha kurambura agasoma nk'igitabo hanyuma ukeneye kumenya ko undi amubwiza ukuri cyangwa muryajya akabyibonera nizere ko atari umutima wanjye ushaka kureba ariko kuko nzi neza ko usigara urubogobogo umbabare narotaga izaba bisa aho ari iwawe ameze ate umwana yamaze iminsi itatu atarakumbura si ubyumva ute ari aho rwose ameze neza yibera mu cyumba cyuzuye ibikinisho uwamuguriye ukubizi se hari undi mwana w'iwanjye nakabiguriye yewe aba ari aho akinisha imodoka yarambirwa agakinisha indege ubundi akurira ifarasi ubundi akambara za masike mbese kumureba mu bikinisho bye birashimishije ariko bapisaba kuki ubundi kera kose utajya gushaka umwana gusura mbabarira w'ingarura mu mateka narenze Fidusi kirya gihe nari njagaraye ariko ubona afashe umurongo w'ubuzima imana ibyumve none si banga batangiye umbwira ko mfitiye niriye fungura ibipesi bibiri by'ishati nimbifungura se si wowe wifuzaga kumenya ibiri mu mutima se mu kanya hanyuma se ndagira ngo urebe uko wanjye ukwishingiye ese ubwo urafinde biki mudara fungura ariko mudara ndakumva si ibyumba ariko ndakwizengiye gufungura ahabikore iyi parufera ego ko mwana yanjye ntibishoboka iyi meta ya fiyansa ni yanjye mudara ni yandi wundi se mukundwa ehehe reka nyikwambika ahubwo Fidusi urijijwe n'iki ihangane basi ngeze kuri mudara ibi nkureye bikwiye ku mutima Fidusi kuba ushidikanya ko ngukunda birambabaje rwose ariko ndabyakiriye kuko byavuye ku makosa nakugiriye nyamara ugerageze unyumve si nkiri wa wundi umutima wanjye ndawukweguriye wose ninde se kandi iwanjye mu rugo alo ntibishoboka uti ngo abuze umwuka hayiwe habaye iki mudara
gusa aba yagize ikibazo. Ye, umwana wanjye we, murahagiye umeka. Ha, Fidusi, ndakumva. Ibi bintu urabibona ute? Josia, Goko, se nta twumvise kutaza kudusuza ma? Simera dina Fidusias, nabumvise muhumure ndaje. Koko mana, nyabuna naza ucishe make udakoma rutendera akanyitukira. Nyamara mugenzi wacu abuze ikinyabupfura. Ceceka ariko mbere tutari inkorera. Melody, kuki utaje kunsura ejo nk'uko twari twabivuganye ukanyiriza mu rugo ngo utegereje? Si ubanza kudusuhuza mbere yo kumbaza ibibazo, Josia, uraho? Yego, bite se wowe ra? Nanjye ndaho Josia, nari ngukumbuye. Ni ukuri? Nyamara nibyo. Ese ko intwari zawe zatangiye gusaza izo tukagutunganyiriza imisatsi, Josia? Igihe ariko ntikiragera. None se Melody, kuki utaje koko kandi nari nkutegereje umunsi wose? Sha, nagomba kuza nta kabuza. Ku munota wa nyuma Fidusi yatabazwa igitaragane. Umwana we bari kwa mudaraza akomeretse bikomeye. Ubwo twahise duhurira tujya kwa muganga. Utumwana yari kwa mudaraza? Niho yakomeretse ari. Ameze ate se Fidusi? Araho. Mu by'ukuri ni umukozi wabonye amaraso agira ubwoba. Ariko umwana nta kibazo kinini yari agize. Nuko rero nabaye ntakije. Ariko noneho naje. Na Fidusi yari akeneye kukuramutsa niko kuzana. Se Fidusi. Ndakumva Josia. Wasabwe ryari ko mbona wambaye impeta ya fiancaye? Uzi ko muzi guhisha ibintu wa? Sindasabwa. Nyumvira Melody. None se impeta nk'iyo bayambara ryari? Nanjye ubusanzwe nzi ko umusore ayambika umukobwa imbere y'imiryango mu gihe cyo gusabwa. Icy'ingenzi ni ukuyambara kuko umuntu yasabwe. Kuri njye icy'ingenzi ni uko ari ukuyikwambika babyemera nawe ubyemera. Aha, ubwo se ukaba ari muco nyabakira? None se ninde wakwambitse iyo mpeta Fidusi? Ni mushyiguzi? Ni mudarasa. Melody yari abizi. Nawe ariko wari ubyiteze Fidusi. Aha, icyakora ndumva muzi kwihererana ibintu. Kuki se ntacyo mwambwiye? Kandi aricyo cyanzanye. Josia. Ndakumva. Igihe kinini nifuje ko twaganira bisesuye nkakubwira impamvu zatumaga ntihenura kuri mudarasa. Ariko ntiwabashije kunyumva ahubwo unyita umubeshyi. Ariko ni ukuri mudarasa dufitanye igihango gikomeye. Melody narabimubwiye arabyumva. Si byo Melody? Nibyo rwose. Njye ubusanzwe nubaha ibitekerezo by'umuntu yambwiye ishingiro ryabyo nkumva bifite ireme. None rero muvandimwe Josiane. Mudarasa dufitanye gahunda yo kubana mu buzima buri imbere. Kuki se kare kose utabivugaga ahubwo ukatudaha amagambo? Sha, aho imyitwarire yanjye yaba yarabakomerekeje mbisabiye imbabazi rwose. Kandi ndabasaba amasengesho ngo urugo rwanjye na mudarasa dushaka gushinga ruzabe ruhire. Sha, nzabaheka mu masengesho rwose. Urakoze pe. Josia, tuzabaheke sibyo? Fidusi. Ndakumva Josia. Bifurije urugo ruhire. Urakoze. Ruzaba urugendwa kandi muzabyareho ngo nakobwa. Josia. Niba ibyo uvuze bikwiye ku mutima Imana iguha umugisha. Ibyo se bishatse kuvuga iki? Urashaka kuvuga ko ntawe ngira rero? Nyamuneka tuza Josia. Tuza. Ayiwe, Anastasia, iriya nkoko ntipfa. Yicwa n'iki se sangu? Imize agace ku rwembe. Nifata urugira dute? Shuhu, niyibizi. Nifata urayishyira mu isafuriya. Abona yamenye ko ntaheruka gatukura. Ariko bivuga utya Anastasia. None se hari uyitamisura urwembe samvu? Yiriwe. Ahubwo numva bafatirana tukayipfura hakiri kare. Ntize kugwaho tutareba ngo iribwe n'ibikoko idupfira ubusa. Ariko hari umuntu usuhuza. Eh? Yiriwe. Ese ni wega kwa? Yiriwe kwa samvu. Komera komera. Komeza ntiduheje. Muraho mbura Anastasia. Yego. Ariko ubanza nsanze mubuze. Ntasuhuzaga ntihagire ugira ati ni kare. Yewe twavuga ko nkoko yanjye imize urwembe.
Icyampa ariko ntirigire icyo ruyitwara. Ni icyororo cyiza ntashaka kubura rwose. Nkuko se n'ibitaro rwembe zigeze ibiryane zigira umuzo rwose. Ngako agatebe sushirikeho gakora. Mpereza mpina kagoma. Ubuke nubwo ntacyo dusanganye ariko. Oya ntacyo. Hakurya iyo se ni amahoro gakora. Yewe amahoro ariko siho nje nturuka. Mvuye iriya kuri gereza gusura abavandimwe bariyo. Se baraho. Yewe baraho. Utagana ngo mutahe rwose arabasuhuza. Harya ngo uwo muhungu mukuru wa Munyemanzi asigaje igihe kingana iki ngo atahe? Yewe simbyibuka. Ariko uko biri kose ndumva hasigaye gito ngo atahe rwose. Nanjye ndumva ari gito rwose. Ntari mu wakati wa mezi makeze. Ko ndebe ukambije gahanga se nk'utabyibuka na Stasi. Yewe ndakwa. Ndakumva na Stasi. Ngaho buganira na Samvura ngira utwo nitunganyiriza hariya mu gikari. Isambu ndakumva. Anastasia yahunze ikiganiro twari dutangiye ariko nibiza ko noneho namwagakize. Ibi nawe wabibonye? Iyi nabibonye. Bigaragara ko hari icyahindutse muri we rwose. Yoo byakomeje se gakwa. Hashize iminsi ari bagenzi be bamuba hafi bakamuganiriza mu rwego rwo kumufasha kuruhuka umutima. Yoo ni byiza. Bitangiye kugira icyo bimumarira. Niba yarabashije kugiraho yisanzura akihambura n'ibyiza amaherezo azakira agira ubuzima buzira guhungabana n'ibikomere yatewe n'ibyanyuzemo. Yewe dore Juliana niwe bamaze iminsi baganira ariko yambwiye ko abona bifite icyerekezo rwose. Nubonye se ko yibukije kuva hari ibiganiro byashoboraga kumugora igihe ataragira ubutwari bwo kubirenga rwose. Buriya agombe kuba akomye agatima ku nama yagiye agirwa. Ariko se koko buriya abasha gukira neza agakora? Wenda byatinda kuko gukira se nk'akanya ko guhumbya. Ariko se warebeye kuri Juliana uriya umaze iminsi amufasha. Muzi se ko yigeze kuba ameze mu minsi ishize? Yewe ndabyibuka. None ko sigafasha abandi. Ndeka ibintu ntibikibaho gakwa. Nazamugororeye rwose. Abagira umutima wo gufasha si ko igihembo cyabo kiba kwishimira icyo bagezeho Samvura. Gutanga impano si cyo cy'ingenzi. Naho ubundi iyo rwose umuntu wagize ibikomere bivuye ku mateka yaciyemo abashije kwegerwa nawe yisanzuyeho bakamufasha kwihambura umutima bimugirira akamaro rwose. Kandi ntuzatinda kubona kuri Anastasia wawe. Uri guhimbwira se mu gihe gito amaze ntibigaragara ko hari abavuye n'aho ageze. Se siza Shanta. Yes. Haratuje kandi si ku karubanda. Urabivuga wiki? Sha gaso. Ndakumva. Uzi guhitamo. Guhitamo byo ndabizi neza. Hari n'abandi babimbwiye. Ngo abandi? Abandi mwasohokanye hano se? Guhitamo neza mvuga mbere na mbere ni uko nahisemo Chantal. Shanta. Karame. Nturisimbura risumba. Uriho uriyehereza umutima wanjye. Urakoze. Nyuma yuko muganga tubwiye ko tutazazima bwo, umutima wanjye wagiye mu birere nk'akagasiga nyamurembo. Ariko ubanza twibagiwe gusoma. Kirakurya mwereke Janta. Gute? Oya garura akaboko gutya yiwe. Uzi ko dukoze ipfundo we. Noneho dusome. Shanta, iri pfundo dukoze dusangira ni ikimenyetso cy'uko nkukomeyeho. Ndakurusha agaso. Ariko disi gukunda ni byiza. Ese gaso? Ndakumva. Buriya ko kumbwira ko nubwo ntari kubyara wari kunkunda iteka, wari ubivanye ku mutima. Ndeba mu maso Shanta, nari mbivanye ku mutima uzira uburyarya. Urukundo nkukunda ntirwari kuzima kubera ibyo. N'inyanja y'inyanja ntiyaruzimya Shanta. Shanta. Karame. Nkukundira umutima wawe mwiza. Nkunda kushyira mu gaciro. Nkunda ko ufite uburere. Uri umugisha w'abakubyaye Shanta. Urakoze cyane. Nkunda kudaha agaciro ibitekerezo by'abadashyira mu gaciro. Bafite ubwenge bwuzuye ubwenge. Ubwo ntari butukane gaso? Nicyo ndakigushimiye Shanta. Nkunda kukunda ishema ryanjye. Erega nibyo. Nkunda kuri umujyanama utaryarya. Shanta. Karame. Ni wowe nifuzaga igihe cyose. Ni wowe narotaga ntarakumenya. Shanta. Karame. Ikintu ngiye kukubwira noneho kirakomeye. Ni ikintu giciye mu kuri se? Niko mbyemera. Ni cyiza ariko. Kiranyubaka se? Ndumva kikubaka.
ushobora kukimbwira nta kibazo. Shanta Karame, numva uzavura umutima wanjye aho wakomerekejwe na mama umbyara. Icyo kintu kirakomeye koko. Suwaritse tugapanga gahunda y'ubukwe bwacu Shanta. Kuki sundebye gutyo? Hari ikibazo ubibonamo se? Mbere yo kugusubiza ndagira ngo nkubaze ikibazo kandi nsubize ntambireka. Ndakumva. Iwanyu barandwanya biragaragara. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya. None se? Buriya nidushyingiranwa tuzaturana nabo mu nkike yabo? Ndahiye mama murakaza tewe. Ariko tubundi muke udindushya udakoresha ikiriko kandi udiko ikigeza ku kigatuha. Ubu mukanya ntihamyoka. Ubu mudafika ko tuvuta dukonde bidoduha. Dade buri gihe ujye ukoresha akamamiyo. Urumva? Ndumva. Dade kandi ugumye ubwadagute gutya kugeza inyuma zifata irangi. Urumva? Iri funguro rya Mayidovi rero tugomba kuba ryote kugira ngo abase gutora agateke. Uramyumva neza? Ese ubundi muke? Ndabumva. Ubwo we kuta agakibanga yaguye akaraba watamubonye? Naramurebaga nk'uko nkureba. Ibyo nkubata yewe. Urashaka kumenya ikiza? Ndavuga. Mbese wabonye ko Kibanga ari umuhungu? Ibyo se sinsanzwe mbizi. Ubwanwa bwo ntibubigaragaza. Ndi mukobwa da? Ese ubwo ntumva icyo nshaka kuvuga? Urashaka kuvuga ikiza? Mbese urumva wamweguye mutudata imbere, sibyo? None twabonye igite cyo hepfo y'udukenyerero? Narakibonye. Kuki tutategereze ngo ubande yambare ugahubuka bigatuma ubona ibyo utagenewe muke? Meza ko gatupende. Ariko aho urandenganye, none se umuntu ari kuba atakababara ngo simutabare ngo kugira ngo ntabone ubwambure nk'ari cyo cy'ingenzi? Nuko ndi umukobwa muzima. Reka mbe mudamiye agatima n'aka gatosi. Ukomeze ugadagure. Usize nta munyu ushyizemo ariko. Bibamo gake cyane. Ku mitwe y'intoki. Kandi udagadagure bivuge amayedo babyumva agira apeti. Ayoye, ndaseka nkababara ariko. Uzaseka iki mayedo? Ni wowe numvise uvuga ngo bakarange bivuge. Ese mwanyumvaga? Ngahe gukutame witsa. Ndabishashagirana umenya biryoshye. Ikaba ni ukuri. Ko bishyushye cyane se manyu. Ngano tomadiko. Ako gatuye atati ngombwa ukire vuba. Iyo aba udiko kadi kadindira kubera ko wavunite itako. Ukaba udahindukira di. Ariko rero kanya nahoze nkora imyitozo yo guhindukira. Ubanza none iri joro ntibubashe kwiyandayanda. Utabeta? Nibyo? Ariko iyo myitozo utate waba uyorohede. Kubera iki? Ishobora gukatura imvune butarira. Ihangane ukomeye. Isosi y'igitunguru gihagije ndayikunda. Nakagutekeye rwose nabyikoreye. Wumvise se ko harimo na ka kandi k'ubwenge? Agakise manyo. Ka pidipidi mbuti. Unyitayeho byo. Ari nkawe se. Ahubwo hari ikindi nari ntekereje. Iki se? Kuri iyo byuka n'indodo ngo ugiye hande. Nabyo banda bidatuma ukira vuba ni ukuri. Ukumva nabireka se nkageza mu gitondo ntaraturi ku ruhago kirasumba. Wagiye tukoreza aka kadobo kari mu ntaha. Ngo? Nk'aho ikibamba nkunda kwirahira. Ni ikibazo se? Yamayo. Banyo, ngira uko ngenda ibyo se nabishobora pe. Ariwe, kandi cyavuze. Wize kugita gutya nkabona ukuntu mu kanwa kawe ari heza ati. Ni heza se? Ni ukuri. Ahubwo bitumye niba dukuntu umukobwa tutabyara ataba ari hokota ni ukuri. Ni uko uzamutakira abamurinda. Bisetsa ari kwibabarira. Kuri njye ivumbi si ryo riba rihangayikishije. Mbabazwa na Hirwa umaze igihe kingana gutya narengana. Igira hirya Mari.
Ariko direkte ndakumva ukuntu Kamurisa yahindutse mu gihe gito akaba igikoresho cyo kugirira nabi Hirwa no kumusebyana n'ubusimbasha kubyumva usibye ko washaka yagerageza kubyiyumvisha byose se ntibitangira abantu badatekereza gushungura ibyo babwirwa no kumenya igikwiye gukorwa ariko wa mugana ibyo uvuze n'ibyo direkte ikindi ni ukutamenya guhitamo inshuti zigufitiye akamaro si kugira inama wawe bazikagucyamura Sifiye karame direkte yaranyibukije Ubwuzi ko mu kigo hari abibaza ukuntu waganiraga na Kamurisa nk'inshuti ngo n'umugire inama yayingishije se sha nagende ariko nabazumva inkurikizi zo kugendera mu kigare ariko agebura naza gusaba icyemezo cy'amashuri yize cyangwa cyo guhindura ikigo nzamugira inama kandi nayemereza mugira akamaro ubwo se nibizaba ari uguhanu wahanutse direkte oya erega buri ikosa waba warakoze ryose ushobora guhindura ubuzima ukongera kwibahisha kandi ukubaho Hariho ariko ibiba bikabije direkte. Nanjye niyo fiye. Reka da. Ndababwiye ngo ntaha butava ngugera heza. Icy'ingenzi ni uko wemera guhagarara gitwari. Amafuti wakoze agasigara mu mateka. Ariko wa mugani. Hari umuntu nibutse wabashije direkte. Aha. Na Mariza ashobora kuba afite izindi ngero. Hari umwana wigeze kujya mu kigare cy'abaturukaga ikigo bakajya mu buraya kurikya amafaranga. Ariko inshuti zimugira inama agaruka mu murongo. Ubuse ntarangije kaminuza kandi akaba agiye gushyingiranwa n'umuntu ukomeye? Nanjye ndibutse. Rwose. Hari umuhungu nzi wari ugeze kure yaratwawe n'ibiyobyabwenge ababimukururiyemo bamubeshya ngo bitanga amafiringi umuntu natekereze ku bibazo. Ariko hatandukaniye n'inshuti mbi. Ubu ni intangarugero. Na Kamurisa rero naza nzamugira inama. Kandi nziko zizamwubaka nazikurikiza ariko yahuye n'ikibazo bw'ikinyuma cyamufataga kwa muganga we bati umukobwa n'isugi kandi yarabeshyaga ko Hirwa amufashe ku ngufu kwa makosa yashobora kumuviramo igifungo cyangwa ibindi bihano akiri muto kuri yasahubwo erega abana badashishoza bagira ibibazo nibyo njye mbabwira ariko kuri yakubabaza Hirwa no kumusebya buriya bizaciraho ababikoze batabiryojwe direkte oya byaba atari byo si byo direkte mbo buri butabera buzakora akazi kabwo Ariko nanone birumvikana ko kubireba ikigo hari icyemezo kizafatwa. Yo Hirwa araje we. Mwambonye se. Yo ipantaro ni ikimufata bise. Muraho Mari. Karebo karebo Hirwa turishimye rwose rwose ikaze kandi pe. Fiye muraho. Muraho. Mwakoze kuza kunsanganira rwose. Yo mbega imbavu. Directe urashaka aho umucisha agira icyo ashyira mu nda. Fiye icyo gitekerezo ndagishyigikije ijana ku ijana rwose. Mwakiriza iki se muhorake? Wewe wikwivuna shema. Niyo agafantano hirya kuri boutique nza kandi se nshaka kuzuza indi mitobe. Ntorega nguzanira gahiye. Ndebera muhorake mugahiye re. Iyo nkuru yazabarwa he? Ni ikibazo se? Ikano ni muri famiye. Kuva navuka. Inkoni nta kubitwa nizo. Reka nkwihore n'ubundi ngugabura ruje se bararwana. Cyanje nako kaza ariko. Eh byiki gihe. Namakorosi ya mandevu ya hato na hata tabura. Akuburi ya mandevu hui. Aba ya rahindu enu mganya limu. Ariko ya vuzi. Ndewi mezeguti. Jebi inu watamuliza mungu ya orgo sebi inera kuibaza bjesha. Aha, natuko bjara tuyo beji. Sinzi chari chono kuli. Icha kura chichona kubu ni yemuri bjo bjo sofete mgore wihanga na shema. Mira asese. Pe. Na no, mgana mngiza ndavizi. Rika numushu watena wa mngita jirishi. Arare nze. Nje twiriranwa naramwitegereje. Ariko nawe aragushima cyane muhorake. Nibyo? Aha. Kwishimiye cyane gukorana n'umuntu nkawe. Sugira ngo gize umuyobozi nkamande avuga gukorana mu biro n'umuntu mwe ntiwabubuze bwame no kukarubanda nkuko abajya bavuga. Byaba ari akaga byo. Akose ntimujye mutekereza ko umuzi umwe mande bazagira cyo akagira watega umutego urangiza akamuhemukira. Natwe tuba dukanuye rega. Nyamara burya ngo umuntu aroha amasanzwe yoga. N'Imana izamuturindirega. Ako umuntu abaho agategekwa n'umubiri nk'itungo pe. Akimika kutitsinda umuntu wiyubashye nkuri yara nakwibambonya gure rero mu rwego rwo kumwirinda yakagira urujya mu biro bye ngafungi urugi nyuma ye higeze kubibwira batamuriza iyo nama aradufashije cyane hari n'ukuntu umuntu nkuwo usanga yagutumiye mu biro akoruka ashubuye ngo uje ku ruhande yicayemo aho kuburi imbere ye mutandukanyijwe n'ameza akoreraho byo mande fa bikunda kubi rero alo Ese kuwongorera? Tabara shema. Ye? Tabara. Ana yanjye. Ngiki? Tabara abantu bamfunyanya hano kandi nuko nagize amahirwe telefone ndibayibona. Bata ntacyo bagutwaye se? Ayiwe. Akubwiye ibiki? He? Ntacyo abantu bari ko bamfunyanya hano ntazi ni amahirwe nagize nuko telefone batayibonye. Ndabaye umuntu wakabyara. Bagufungiranye heza?
Mama se umva batamuri umva biri kuki muhoreje iwe ngo batamuzashimuswe n'abantu batazwe none telefone nayivuye usinde bigira gute Samusoni nawe muhora cyese muragira ngo mbabwire ngo iki nabyakirenye nyine ntakundi gakaje kemerwa se ariko dese namenya ntibwira umugenzi koko atamuriza mbere yuko ajya mu misozi yarambwiye ngo urumva se n'ufite icyoba ku mutima kugira ngo se akenshi kiri kiribuze kuba ku muntu n'ikibanza gusa n'ikimucira amarenga ese na nyuma ya buryo wakomeje ura telefone biranga shema aya maso yanjye ureba tukwese si ukurara ntasinziriye araye telefone ngo ndebe ko telefone yacamo reka da bwarinze gutandukana bitashobokeye erega niba yaraguye mu gicu cy'abagizi ba nabi ubwo icyo bakoze ni uguhita bayimwambura ngo atagira uwamenyesha ibyo n'ubundi ariko telefone ashema nimugoroba byasaga nk'aho ari nko guhatiriza ega ubundi uko yabimbwiye nubwo byumvikanaga ko bitamworoheye ngo bari bamufungiranye ahantu atazi ariko telefone yari batayibonye igihe rero ndakeka ko bumvise telefone atabaza bakagaruka bakayimwambura ariko n'abagome bo gatsindwa gufungirana umuntu babanje kumupfuka ibintu mu maso ubugome buvugwa se ahubwo ibigeragezo biba byinshi ariko icyo nabuze uko nkikuramo pe si gutabazwa n'uwo wumva ari mu kaga ariko ntumenye aho berekeza ngo mutabare shema kumera kandi wihangane twifatanyije nawe mu bibazo by'urugo reka twizere ko ubwo ubuyobozi bwawe bumenyeshejwe wenda hari akanunu k'irengero rye tuza kumenya kumenyesha Fabian uri hariya se muhora akeye atagize icyo akora ariko umuntu yareba n'undi shema ubuyobozi ntibugarukira kuri Fabian gusa ahubwo se twe dukomeze twicare Samson ubu ntacyo dukwiriye gukora uvuze ibyo utuma ntekereza ikintu muhora ke uwakusanya abaharanira amahoro b'imugereko tugahagurukira rimwe tugashakisha amakuru y'abatamuriza ewe nimugerageze wenda hari icyo mwageraho gusa gushakisha umuntu mutazi irengero rye ntibyoroshye ibyo aribyo byose guterera iyo nabyo ntibikwiye dushakishe ntibara nambuye n'ubuzima nabyo bimenyekane ibyo ariko mana nacumuye iki gituma nshyiraho ibigeragezo ihangane shema isigira ibyari gukomera yo ndumva umuhuza akangutse ubanza ashonje umuhuza se urarira ngo nkure ibere ntagire yaraye ari ijoro ryose mukina nkurake shema arakomerewe rero niwubizi uzi ukuri wamanzaganya nk'uko ukuntu bizahaza uriya mwana se aramuha iki wa mugana yambwiye ko hari umugiraneza wamuzanye amata niyo arimo kugerageza kumuha nibyo naho ubundi rero Samusoni igitekerezo wagize nicyo nanjye ubu ngiye kugera ku kazi naho twigire hamwe icyakorwa utagane ntakumvise kuvuga ni ugutaruka erega uburayi uri busige muri ubu buzima kwihangana nawe igihe cyawe kizagira mbara ubukene cy'ingenzi ariko ni ukwakira igihano wahawe nawe ubundi uko bwije bugake igihe kiba cyicuma cyicuma se rutaganira uravuga nk'umuntu wari warakatiwe amezi atandatu gusa njye se wakatiwe imyaka n'imyaniko namenya mvuga iki rutagane wikwiheba ntusigaye wenyine mbara ubukeye rwose kuri wese twajyaga twicara tugakina igisoro tugatebya Yobyo ibihe byiza nk'ibyo nzongera kubigira ryari koko cyakora nanjye sinzibagirwa ibiganiro byiza twagiye tugirana muri ubu buzima twahuriyemo twembe mbara ubuke ha kona nahigiye byinshi ra nyamara uzi ko nkuko nigeze kubikubwira tukigera ha numvaga ntakwicarana nawe ngo tuganire duhuze urugwiro rega wa mugabo we buryo ubwenge buzubujije buhise muri se rwose twapfaga iki cyahese kuvuka ibumanzi nkaba nduwe impumuro bigutwaye iki bintwaye iki cyakora iki gihe tumaranye cyatumye ndushaho kukumenya rutagani kandi nakumenye neza urakoze cyane ibyo bingwa neza rwose ikindi rero numvaga nifuza kugusaba inshuti ya munyemanzi uteze yombi nyamuneka uzakomeza uzirikana amagambo twaganiriye urumva kandi iyo ugerageza wegera abandi batarabasha kwakira igihano bahawe bumvishe ko bakwiye guhindura imitekerereze uwo mukuru ko numva ukomeye rutagani uretse ko n'igikomeye kirimo yewe kwirarira ni kubi ndumva ntabona intege nk'izawe zo kwirirwa nzenguruka muri abantu bari aha ngo ndabigisha ikiboneye
uzagerageza uzabishobora mbaruki. Yewe sinzi. Niki umuntu atashobora gifite mu bushake ariko. Rutagane, reka twiganire ibindi. Ibyo ndumva ntacyo nakumarira. Ye? Icyo utakoze kirekere igihe kizakikorera. Ndi kuvuza utyo, nibuka ko hari umukoro ngiye ntarangije. Utumukoro? Umukoro wuhe? Kuba ngiye gusohoka umubyeyi wanjye ndetse na murumuna wanjye bahizi. Nta ntambwe baratera mu guhindura imyumvire. Birambabaje cyane. Noneho mu kanya nabura banyoherezaho. Hari ishyano ryaba riguye se. Ashwi! Ashwi da! Nyamara nta kidasanzwe cyaba kibaye. Oya, ntikurutagane. Suye mu kanya wavugaga uburyo tukiriza abanyishishaga. Se ko tuganira tukungurana ibitekerezo. Iyo udafata iya mbere sugira ngo. Ahubwo Rutagane. Ndakumva. Ikindi nari nibagiwe kukubwira. Rwose nugera ku ivuko. Uzashimira abaturanyi uburyo babaye hafi y'umuryango wanjye. Icyo nzahita ngikora nkigerayo rwose. Uti umutima mwagize muzawuhorane rwose. Uti nuko bidashoboka. Ibyo twabandikiye mu ibaruwa. Twakabibabwiye imbona nkubone rwose. Kuki wumva bidashoboka se? Ibintu uzagira ngo urangize igihano cyawe mbaruguke. Ok, ndahugutse noneho mwambwira Mariza nawe Fiyete. Murakoze. Nk'uko nyine Mariza yari amaze kubibabwira, abagize club baraye bahuye badusaba ko twaza kubabwira ko bifuza kubakira. Bakabagaragariza ko bishimye ko ibibazo mwarimu ufite byarangiye kandi bikarangira mwembi. Yo ni byiza cyane. Mubambwire ati murakoze, mutubutumire bwanyu bwakiriye neza. Mate, mwumva mumeze mute se nyuma yo kuva mu bibazo mumaze n'iminsi? Aha, sugira ngo simvuye kure Mari. Niyo mpamvu natwe twifuje ko tubyishimira rwose. Ariko uzi ko kera najyaga numva bavuga ngo imigambi y'abantu siyo y'Imana simbiha agaciro cyane. Ejo bagufungura nibwo nabitekerejeho numva icyo bisobanura. Ikindi tutakubwira ni mate. Ndakumva. Mu nama twaraye tugize twanigaye nk'abagize club. Twigaye. Nigaye iki se kandi mwarambaye hafi mu bibazo nagize? Impamvu twigaye nuko abacuze umugambi wo kugushyira mu kagozi ari bagenzi bacu twibwira ko dusangiye ibikorwa byiza. Oya mwikwishyiraho amakosa mudafite fiye kari ibisanzwe se umubaji w'imitima atayiringanije. Cyokora aho kukuvuza ikintu cy'ingenzi ni mate, nawatekereza ko abantu turi kumwe muri club ari bo barenga bakagerekaho urusyo umuntu bagambiriye inyungu zabo bwite. Icyambwira yo kuko Dide na Kamulisa batekereza nyuma y'uko umugambi wabo bapfubanye. Erega si wowe wonyine Fiyete, buriya hari n'abandi bafatanyije. Ariko njye ibyo simbitindaho. Icy'ingenzi ni uko ukuri kwatsinze ikinyoma rwose. Animate, karame uzi ijambo direkiteri ejo yakoresheje ubwo yatugezagaho ubutumwa bwo kongera kukwakira mu kigo. Ukuri kwatsinze ikinyoma rwose. Kiriya gikorwa direkiteri yakoze ejo rero ni ingirakamaro. Kuduhuriza hamwe nk'abanyeshuri ati ngo uyu animateri yagarutse mu kigo kandi byamuvugwagaho ni ibihimbano byanejeje benshi. Kandi igihe direkiteri abimbwira numvaga ntabishaka. Wari nabanje kubyanga rwose. Hoya byari ngombwa kuko buriya gusubije icyubahiro abanyamafuti bari bifuje kukwambura. Erega buriya ni na byiza ko abanyeshuri barabwiye ko nta zindi nkurikizi cyane. N'abana bajyaga babisa ko ushobora kuba utari shyashya bagiye kuruca barumire. Erega ubu nari narabaye ruvumwa mu kigo. Uzi ikintu nka kiriya kibaye ku muntu ibintu bamuvugaho ariko. Uretse ko abenshi ari abemezaga kurengana. Cyakora ibyambayeho nibyo byatumye nemeza ko koko burya akarengane kabaho. Kabaho rwose. Uzi gushinjwa ikintu uzi neza ko utakoze ugafunga uzira kamama. Kundeba se musa nabumiye ugakwaya nawe gihana. Mwiriwe. Mwiriwe muzatse. Amahoro. Ese ugira ngo saa kumi n'umuzatsi? Gakwaya yambwiye ibintu yari yumviye kuri radiyo Mugereko. Numva birambabaje cyane. Muravuga cya kiganiro cyanyuzeho numva gakikoma abatuye mu mucyamo wa Mugereko. Ni icyo ngicyo. Nawe wacyumvise muzatsi? Ntajye kuri iki ariko nanjye naraye nimyoza buracya. Yewe, njye naraye ndyamye kare sinzi aho nari nasomye rimwe. Nuko. Niko ye, amaherezo y'ariya makimbirane ya Mugereko murabona aganisha abahatuye hehe koko? Ahandi aganisha se uretse mu icuraburindi urabona ari he muzatsi? Wa mugani se igihe byatangira gututumbuka wumva aho guhosha bigenda byisumbura intera. Dore kandi bijya gushya birashyuha. Ubwo byageze aho bijya ku maradiyo bamwe bakaba batangiye kwikoma abandi ku mugaragaro. Muzaba mwumva icyo bizabyara. Ariko muribuka ukuntu ibibazo bya Mugereko byatangiye bigeze igihano nawe muzatsi? Aha. Ntibyatangiye ari ikibazo cya Nyiramugenge n'ubukungu bwari bukurikiranwe muze?
none byarenze yo ntera bijyana aho byinjira mu mitwe y'abantu batangira kwikoma abandi ndabona bihangayikishije rwose wumvise ukuntu muri icyo kiganiro abatuye mu mpinga ya mugere kubatesha agaciro bo mu mucyamo aha ongeraho no kubavuga amagambo mabi yewe ni ikibazo gikomeye cyane rwose ariko mwabonye ukuntu amakimbirane ashobora kuvuka bishingiye ku bibazo by'umutungo cyangwa se ibindi bintu amaherezo bikabyara intugunda si ibyo birimo kubasa ahubwo muri aha rero ubwo byageze aho biburabuza abantu uzaba ureba no kubambura ubuzima dushobora kuzabaho nicyo gisigaye wa mugani ibintu nka biriya rero iyo bidahagurukiye mu maguru mashya usanga bifashe nk'idasanzwe ubuvuzi byo nibuka ikintu nayo nibajije uriya nk'ubuyobozi bwa mugere kuba gutekereza icyo ubona abaturage babo bangazwa bateshwa agaciro yewe reka twizeye ko nabwo butari mu menyenyezi ntugunda nk'uko byagiye b'inama nk'umuntu abumanze uretse ko ushatse wanabitekereza utyo iyo bareka radiyo nk'iriya se igakomeza ibiganiro byabo n'ibivugirwaho wibwira iki hakurya byose uretse n'ubwo ubuyobozi twavugaga n'abantu bakwiye guhagurukira rimwe bakambagana buriya bugizi bwa nabi bututumba ubundi bwo by'amage nka biriya hatabonetse abafata iya mbere mu kwamagana ibi bitegurwa usanga abahembera amakimbirane barushaho kukaza umurego kuko ntabo bagaragaza amafuti cyane rwose iyo ari ikibazo ahubwo se ubu twe twafashe ikimugere ko nk'abantu bazi ingaruka z'amakimbirane nk'ariya mwabagabo ubu nta cyakorwa koko kipanga wanjye ikaramye kibasumba wawe wabangize kuzitunga ku miti itatetedi wanjye nabirangije rwose waza ukanyereka ibikurikiraho ngwino rwose rebe ukuntu nakoze imirimo itoroshye reka turebe urabona ko hafi yego ikibatumba wagowe hiba izi nyama watunze ku mutito ni zingahe eshanu zo si ko wari wabimbwiye ariko mana yange ubu ndabigende nako iba wibyo mbonye noneho we hiba intungo ingana gutya koko wayikata ubu bibwiwe nande koko udabona watunga inyama ingana gutya ku mutito ukadunguka nini se manyo uzi ko wagize ngo ugambiriye ko ihene yose isiza ku mutito umwe adi ubwo urumva tutaba duhombye budundu ariko urandenganya amanyongo ni ukuri n'ubwambere nari nkoze ibi bintu mbabazi ati atari wowe wambwiye ngo gukata usanzwe ubizi ubu rero amanyo dutangiye kuyata nta kundi ngerayo nabonaga ingano ariyi rwose manyongo kuko n'ubusanzwe inyama zihiye zigenda zikuba kuba zigenda zibanyongo kandi ni ukuri cyangwa ufite gahunda yo kumpombya kiba manyongo ubwo se kuguhombya si njye uba wihombeje koko ibyo sinabirota rwose kandi nawe urabizi ikibazo kandi nuko ihene yose warangize kuyitunga ubu byarangiye sinkibasiye kuzikuraho ngo nzibyaze izindi budusete none se manyo uwagira tete uwagenda avanaho umushito umwe umwe nako inonga imwe kuri buri mushito maze akayitunga ku zindi reka ibyo se hari aho byabaye cyangwa udataka kunsa no kubakiriya nk'uca kubakiriya koko manyo none tuyobewe ko amabwiriza mpuzamahanga agenga ibyo kota mutikake ateganya ko kuri buri mutito hajyaho inyama eshanu ese burya niko bimeze ese burya ni uko biteganyijwe bimenya ubizizikane rero ahubwo reka nkwereke nunguta ikindi gitekerezo yego reka tuderekeze uko wadikase hanyuma ariko tumanike itangazo ko twakoze podomasiyo sipasiyare ya mutikake utinyi podomasiyo sipasiyare wambwiye ko wakandagiye mu itudi kiba ntabwo bavuga batyo manyo bavuga poromasiyo supesiyare urumva atari poromasiyo na poromasiyo bitandukaniye hanyuma se ntitubimenyeshe abakiriya manyo kuri mutikake twongereho igiteri kizana ubundi tuba twirinda igihombo uzi ko iyo nama ifatika koko manyo ni ukuri ndakwemeye pe wari wanyemera se ntarakwereka ko basigaho ikirungo ku buryo uyiriyeho wese yirigata umunwa n'aya amasomo ndayakurikira rwose ngaho mpereza ako kadoto ahubwo nkwereke akira ukanura amaso reba uko uzajya ubigenza nanjye ko amaso yanjye nyizerara ubu se ko tuzabaho muri ubu buzima tugezeho mu gihe kananga se uragira ngo ngusubize iki kuko uba turi ahari impamvu twese tuziranyeho kandi zitatwemerera gusubira iwacu ngo duhinge amasambu yacu kandi kuva mudara ziriya duhereye akazi ko gutundanya uramugenge nibwo rwose ntangiye kugira inzara ikabije ubanza ari uko umuntu asigaye yirirwa akoresha ingufu ntabona icyo ashyira mu nda ariya nta kuntu twamubwira akajya duhembera ku munsi ko njya mbona iby'ukwezi rwose ntazabishobora mu gihe yewe ubanza atatwemerera ukwezi ko numva rwose kuzashyira ntangutse mu gihe ni ukwihangana nta kundi none se uragira ngo bigende gute ariko uzi ko mperuka kurya ejo bundi baba pagasi mu bana se wagiye ubegera bagiye ku meza nawe ugakuramo
Reka ntango hano kira ku buryo kananga cyangwa abikora bwo abikora rimwe kabikora kabiri bikitwa iki ese ugira ngo iyo ntagira irano gera neza ngama kazi kizamu ry'ijoro ugira ngo inzira ntiyari kunsinde mugereko ariko buri iriya mugabo ukorera nta kuntu wazamwigisha ukavuga gukeneye gufasha izamu mugiye wasirye nabiherekana ukamugira nawe usigaye urara wumva abantu barara bagenda inyuma y'igipangu kandi kutabasha kugikontorora cyose ko nabonye kundi faranga kubira ubu uzagerageze gusa undi wumva icyo akubwira yewe reka nzamwigishe wa mugani wawe numve yee umuri nakwemerera uzahita umubwira ko ufite umusore wizeye kandi ufite uburambe mu kurara izamu tugakora ubundi twibonera irasiyo ya nimugoroba mu gitondo muri tuzajya turamuka tujya gutunda nyamugengeri ugira ngo abyemeze nitwaba tubyungukiyemo twembi cyane da kwaya tunumvikana ugasinzira amasaha runaka nkaba nkakora wakwicura nanjye nkabwika kuko nyine sha ndarara mbimubwije ejo nzakubwira rwose ariko n'abantu bumva bavugira hiryara nanjye ndabumva ariko yaho rero muramuke ubwo gahunda niyo nyine kandi ubura nzabifunganya vuba ese muke reka mbare icyo mfehere dukora kandi mbare n'umundire rwose afere ikisekana aho kugira ngo udakomeze kwicwa n'inzara wafunga kaca abo bantu numva baza hano ko ari mu ishyamba bataramukwa tukareba ko hari icyo bibitseho tukabamura natwe tukareba uko twigenza urakomeje se koko numva mugengara itegura ahubwo ndabona ari umwe ndabona afite isakoshi bunda unatakubona nabikoze akirenga igihuru dore tumuturuka inyuma ubone tumugacire tuyimwambure ayiwe atabawe nande se bakobwa bakowe naho ubutaha Shori kabura ishinga ibirindiro bikumirana aharu rukundo ziramera zigakura zigasakama mahoro nategele katerwa kakawagarirwa nabashize hamwe kakera kumbuto z'urukundo Shuti